Byagombaga kuhacuruzwa byahaheze. Byaheze. None Ibintu byagombaga gucuruzwa. Byagombaga gucuruzwa, imari zari zahaheze. Oya. Kandi zikeneye kurangurwa natwe. Nanjye na Kamananga, nawe n'umudamu yari nyine. Imari ni wese bari kuzirangura. Hari imari nyinshi cyane. Hari Prudence zari zaragumyemo mu bukarito, zaranze kuvamo. Urumva, Prudence imwe yaguraga inoti ya 2500. Prudence. Urumva? Ibinini biboneza urubyaro. Aho ushaka nta n'ibirimo muri farumasi, urumva? Kereka hari n'ingewe ndumva uducuro tuntara mu nda, wasanga banayikuyeyo. Kuko nagiye kubigura nsanga byashize kare. Barangati nasanze byarangiye. Wagize uko wigenza se? Ese ubwo urumva naviramo aho mwana? Ubona ndizazame ngewe? Mama wa Pape rero areba televiziyo yacu turimo, harya bayita ngo ukihira. Ntabwo ndizazame. Abareba Devara, abatuye ku isi mwese, ngiye kumena ibanga, ngiye kumena umucanga. Wamena umuceri, ntabwo ari umucanga. Inzazame y'umukecuru. Inzazame niso. Inzazame. Ntabwo ngiye ndizazame, uzabaze. Yo nta n'uyihonga, ahubwo yihonga abasore. Twayigize. Yihonga abasore. Reka nawe mfite amafaranga. Mama Papa yishyura abasore. Barishyura. Yishyura ariko. Yishyura amapfumu. Waba yaruvugishije Oh, ukuri. yes. Ni ukuri kw'Imana. Ntabwo yampfubuye, n'uwanjye nashatse. We arishyura, ntabwo ari Ese ukuvuga mama ngo papa, Ese wagira ngo umuntu mwayamanya hariya, Iki? Umuntu nyine mwahuje urugwiro. Mwaturukanye n'aha. Mwaturukanye inaha. Ni umugabo afite umusitari waziritse amadirede w'imyaka 23. Se Uyu kubwo afite n'igihe imyaka yavukiye. 58. Ah, ugira umunwa yarakurenze, nta muntu ndabwira imyaka yanjye we. Urumva Urumva ufite ngahe? Ushaka Aba kuyimenya papa se? urabona atari muri Mfite 27. amafaranga, ngomba kugura uwo nshaka. Sinakubwiye. Urumva? Urabona atabikwemereye. Nyine Ase mama ndabyemera papa. ko namushyizeho ibiceri byanjye. Umusore wishyura uba ameze utera? Abakubiye. Abakubita Yibwire. bikavuga wewe. Oya. Kubita bikavuga, ese aragira nanjye kubita bikavuga wewe. Mabuje yose se? Kamana, ibyo bintu mvuze urabyumvishe? Zagaragara karangaye sasa kamari kamana. Kabana, kabana. Akamara nk'ubwe ngo usome wansoma. Ase kabana, kabana, iyo poromosiyo Ubu urayanze. isura yaba hirya ho. Urashaje. Nanjye nzansoma uwo nishyuye ibiceri byanjye. Kabana, buwanze ubu se kabana uheruka no gusomana? Yego wabaye nk'ubikora ukumva. None se ejo bundi sinabomoye telefone bakayitwara? Ubwo ntabwo bayitwaye wagiye, ubwo barayishyuye. Ubwo nta mafaranga bari bafite yo kumwishyura, ibyo narabyumvise. Waramwishyuye se? Byaheze. Menya nta kintu cyari kirimo. Bagiye mu guciringa ibiceri. Uretse bari bamuhaye angahe umuntu abomoye? Yamuhaye 20. Ariko nta n'ifiteho 5 byose. Noneho bagiye gukanda akanyenyeri, umukobwa abona nta mafaranga ariho. Ese amugira gutya, nkomeza hano ngo ntabwo ari twe twaremwe twaje kuruhira imihanda we. Ahita yimushikuza ngo ntabwo ari mwebwe twaje kuruhira imihanda, ngo mpereza hano. Kamaranga aravuga we. ngo n'ubundi si bwo ngihomba ajyana. Ngo ngwiki, gasubiremo ako kantu twumve, gasubiremo ako kantu twumve. Ntabwo se wakumvishe? Ntabwo nkumvise neza. Abakumvishe bakumvishe. Oya sha mwana, Oya. Gasubiremo. Mwana, byumvikanye. Ngo ntabwo. Ntabwo aribwo tugihomba ajyana. Umukobwa agira mugira ngo yageze hirya ahita amutunga igitoki. Bwabaranga rwose ikintu namukunda, yahise amanika amaboko. Ntabwo aribwo tugihomba ajyana. Nahombye umugore, mpomba imodoka, mpomba isambu, ikintu asigaranye ni igihugu gusa. Kamara, ikintu utarahomba ni igihugu, ibindi byose. Ibitekerezo se? Ibitekerezo se byo sabifite, aricyo gishoro ngo cya mbere asigaye. Rayon Sport inyemera atari uko mfite. Nagira ngo nawe ubyivugire kubera ko singutekereretse. Ese ndari kuvuga ibitekerezo byawe mbifitemo? Inyemera nta bitekerezo mfite. Rayon Sport kwemera se? Ase Rayon Sport Nyine. ari igitekerezo ari watangamo byibuze ngo kigire umumaro? Ninde wazanye bari abasaza se? Bazi. Bari abasaza. Imace yacu isigaye barayiteje abasaza, niyo mpamvu badutwaye ibikombe bingana kuri hari nk'abasaza nkawe. Tugiye gushyiraho komite nshyashya y'abantu bakiri bato. None Bari se uri abasaza ukuvuga ngo nibo bari bazanye se? abasaza, muzabe bakuru mugire abantu Aho inama. kabana urakonje. Ariko ibintu ntabwo arasinda. Urakonje. Ni ukumunywesha inuza, ni ukumunywesha amazi muri pisine hariya kugira ngo Kabana, uko ugiye ahembuke. koga ntabwo ugwa muri Urumva? pisine. Kamana. Ngo auzubilayi, avuga iduwa, aravuga ati Subiramo ngo auzubilahi. Auzubilayi auzubilayi mina shaitani rajim. Ntabyaze ngo Bismillahi rahmani rahim, maliki yaumidini yaka nabudu yaka nastahim. Ukabuvuza Icyarabu. Ukabuvuza Icyarabu. Ala. Maghzubi allahim. Urakoze, urakoze. Ni ukuvuga ngo Basobanurire. sinshobora kuvuga iyo duwa nanywe inzoga, ariko kuko nanywe inzoga ndayivuze. Rayon Sport ifitiye amafaranga Kanyabugabo. Nagiye kumureba anyereka sheki bamuhaye. Hari n'andi mafaranga ku ruhande yabahaye y'inkunga, yo ntabwo ayabara, ariko. Dufite ideni rya Kanyabugabo, dufite ideni rya Keve Muhire. Ntagiye no kuvuga amadeni turimo n'ubundi bayakeka. Dufite ideni rya Keve Muhire. Waba yishyuye muri ayo ufite? Kandi Wowe Keve Muhire ngo yari umwana w'ikipe. Iby'umwana w'ikipe ntabwo Bishyure bivuga muri ayo. Abishyura umugore se, abishyure n'umwana. Tujye dukorera siporo, nibyo bariganije bashobora bavuga mu gitondo. Dutere inkunga rero. Ni ugutera inkunga. Ese ubu wakanze akanyenyeri? Akanyenyeri 8000, buri muntu uko yifite. Ntibakandira akanyenyeri rero, siporo twishyure. Iyo nabona twari kugurisha biriya bikombe twarase tukishyura. Twarase igikombe habura imikino ibiri, uwa Bugesera n'indi ya nuza iriya yari yamanutse yitwa Oya, gute? yarumvikanye. Rutsiro. Oya, yari yamanutse. Yarumvikanye byorohewe kongera Ni kugira ukuvuga ngo Yes, mbahaye ikaze Banyarwanda, Banyarwandakazi, aho muherereye hose, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, abari iburasirazuba ndetse n'abari iburengerazuba, tutibagiwe bari hagati mu mujyi wa Kigali, kandi dusuhuza abari muri East Africa muri rusange, dusuhuza n'abari bwota amasimba, abo ni aba diaspora. Iyi ngiyi ni Devale TV Show. Inyuma ya kamera ni Emi Oya, Kabaka, kudasuje. naho imbere ya Kudashushe. kamera Uravuze ndaje nze ngo tubasuhuze. n'abadiaspora, ngo n'abari bwera amasimbi. Bwota amasimbi. Vuga ngo suje ingabo z'igihugu, suje umupolisi aho ari nawe ni ingabo y'igihugu. Suje igihugu cyacu, ndagisuje cyane. Suje kuri Vale TV Show. Twabasuhurije hamwe. Neza. Iyo tuvuze ngo Abanyarwanda muri rusange, tuba tuvuze bose hamwe. Bagenda biyumva. Bose baba barimo. Nyuma ya kamera rero ni Emi Kabaka, naho imbere ya kamera bamwita mama w'abapape. Mama. Wewe wivuga ngo banyita. Mubyeyi. Nitwa mama w'abapape, maso y'inyana Pamela. Maso y'inyana. Va kuri Ndakubona. telefone nawe musore nawe Ese uvuga. ubundi waza Uwo ni Ariko umusore. kamuvugire, ndi kumwe n'umugabo bita Kamaranga ngo wahonye amafaranga menshi. Ese Kamaranga, reke mubwire niba ari impumyi asubirayo. Kambananga. Mureke cyangwa twiganire. Abavugana ngo n'inzazame niko Uzamuke muri ascenseur. Mubwire ko iyo nzazame yibwire awe. Ariko ubwo wabajije giti hoteli ko wageze muri kabiri, ni hehe? Uzamuke muri ascenseur. Niba atazi Kiyovu mureke. Kambananga, nawe urwego rwawe Ntadusakurize. Ugendana Kandi n'inzazame. njyewe ariho ndi. Kamara, uri kutubuza Aho dukora kuvuga. ikiganiro niho nicaye. Umuntu mureke niba atazi ku muhanda wo haruguru muri kabiri. Wapi? Umuretse. Bazajya muri ascenseur ufite muri kabiri Nabuze ni hehe? ukuntu mvuga kubera Kamaranga yabaye inzazame ko. Kambananga, jya ureka abanza ayobora inzazame. Izi Niko ngo nzazame. azite. Twareba kivi Burayi. Ni Burayi. Umuntu uvuye i Burayi. Umuntu uvuye i Burayi akayoberwa kuri Akaba giriti. atazi sase. Abavandimwe rero, Bavandimwe rero. Inzazame yariye amafaranga yanjye, miliyari yanjye zigiye zimara kuva dutandukanye, hashize imyaka 15, none naje kuyitembeza kuri Giriti Hoteli ngo ibanze ijye muri pisine. Turacyayafite. Cyafite yabiteze ko Giriti Hoteli ari iy'umuvandimwe wanjye. Niba umuvandimwe ndabyemera. Baranankopa, ibyo urajya muri pisine. Ufite urya ikayi? Bose bagukopye Ikayi. amazi. Urajya muri pisine woge, urya inkoko, nurangiza utahe wabarijwe. Oya, ntabwo wabarirwa naba nta kintu Arataha nawe. n'amaguru. Ubwo yaje sinzi Urajyana nawe n'amaguru n'uburyo ndi umugore mwiza. Ngo ndi hehe? Mubwira ko ndi Giriti Hoteli. Ati nzu usengere, ngwino Sorana mariko. None se njyewe iti uko yaje ndakuzi. Ase Kabana, Yego. mama wa papa yari nk'amafaranga yawe angahe? Nakwibwirira. Mama wa papa nyibwire. Kambananga ajya ambwira ngo wariye ku mafaranga ye. Ariko Kamananga, reka nkubwire, ahubwo abagore bamurere harimo wenda bafite isura nk'iyanjye, sibyo? Abona umugore wese mwiza agahita amubara Ashatse mu bari kuvuga ko yaguze ku kiro agahita nijoro. abara mu bari ubucwa bwe. Umugore wese abonye mwiza ahita avuga ngo wariye miliyoni zanjye. Yabona umugore ufite nyashi nkanjye, ngo wariye miliyoni Ako dore ko zanjye. kinariho. Yabona umuntu ufite iminwa myiza nkanjye, ngo warasamye Reka nkwereke ndakwishyura. akantu ukora. Ubwo se Sa nk'uhaguruka gato. Hari Iki ukuntu se? uvuze ngo ikibuno jya ukeka Ntabwo ari n'abakiriya. ikibuno, zino ni nyashi. Zunguza nde. Maze ikibuno kiracyariho. Yewe we. Kitaba hose. Amafi arimo we. Ako uzi ko hari inkumu rutabi. Hari abicarisha nk'akabashoferi, hari abakobwa bafite imyaka 15. Ejo bundi naciye ahantu ku bakobwa, numva bari kuvuga ngo washaho usugira ngo abagore b'ino minsi ngo basigaye baturusha taille. Oya, None nawe mbonye. Nibyo batera ibyaha rero, barabashutse. N'umuntu ngo atanze umupuri, ngo mbabona ngo abyimba gutya, agahita ashiduka hano harimo igihinja, kandi ngo ni amabuno ashaka nyashi. Ngo iyo umuntu nyine ngo atanze umupuri, ngo bakawumenagura, ngo Bakawumena. azana ngo nyashi ngo zikagiye ngo noneho bikunze kugenda. Ngaho n'uyu nguyu Oya, iyo umukobwa arongorwa cyane yagira nyashi zo hasi. Ngaho ubwo rero nawe uri Gusa kubashuka. iyo Rata barababeshya. abirebye nabi bimuzanira ibibazo, wenda Oya, barababeshya. Agatwita inda wenda itateganyijwe. Ntabwo. Ariko ubundi umukobwa cyangwa umugore ukunda kurongorwa. Yakunze kugira Ubusambanyi ntabwo Arsenal. buzana nyashi. Akunze kugira Nyashi. Haba nawe ugifite miliyari, reka mubazo gato. Ubundi wakundaga taille imeze gute? Kama navuga atayakunda. Ntabwo nigeze nkunda abagore b'amabuno, nakundaga abagore bari taille française. Agataye Bamara kurya ku biceri byawe bakabyimbamo. Akanyombye keza cyane. Kanyanya, ariko n'ubu ngo uracyari maje, ubundi bakubye telefone n'ubundi ngo ari wowe wagiye kureba. Niyo yayitwaye da. Ese nta telefone ugifite? Bamwibye telefone n'ubundi ngo yagiye kureba abakobwa bafite udutaille. Noneho yararebye birangira ahasinziriye, amukira arakugurira indi. Mubwire Ako niko usigaranye se? Urumva kamana? Yes. Wanshyize bose ko kataci. Umva se. Wanguriye agataci. Mugurire agataye. Nayo bayitware. Akaba diaspora bite bo, mama nuza ntabwo yakugurira Umva se. agataye. Iriya telefone nayo rero bayikuguriye. Nta ntabwo ari yazohera. Nayo bayigutwara. Wape wakwigumanira ku bundi. Wakwigumira ako kaguhesha amahoro. Uwo nguwo ko ari umuti Ubundi urashaka kureba iki? Akiguma ako se, ayo ni amazi uri kunywa Uzajya gusa? uduha shengo na nuza na like ukanda. Ayo ni amazi uri kunywa gusa? Nese kamana, kuva ejo umpamagara mpamagariraga iki? Wari wanshegeye. Twaguhamagaye ngo dukorane turi kwabucana ngo urya ku kabenzi. Ntabwo ndya ingurube, ngenda Wowe wari umusura. kurya burushete, yarari burushete ziri impande. Ashaka kunteza itorero wowe. Kwabucyana na Ariko mwakwepfa ikibazo nababajije. Ntabwo. Mama wa pape kuko nibyo yakuririye ku mafaranga cyane. Nabikwibwira. We kandi nabasobanuriye. Nakubwiye ko umugore mwiza abonye wese yumva ngo yariye amafaranga ye. Niwe abonye ari mu modoka nk'iyi ngiyi, aravuga ngo uriya modoka ngo ni ukuri ngo nayo nyifite, ngo uriya mugore nawe yarayintwaye. Aho kabananga ngo yacuruje amamodoka. Ngo kamaranga ngo uriya modoka yari yanjye, agatangira akarira ngo kamaranga ngo uriya modoka yanjye, ngo uriya mugore ayirimo nayikabiye. Uzi ko n'ubundi ngo umusasa ngo umushonja rotarya. Iyo ubuze amafaranga hariya, Abanyarwanda batuye muri Amerika, abatuye muri Aziya, abatuye mu Burayi, abatuye mu Akabananga uri kubona ukuntu ari gukora yitonze. Iyo Noneho wabuze amafaranga ari nk'ariya, kunywa amazi. Urwara indwara bita depression, ni uguheranwa n'agahinda. Mm. Ariko iyo mbonye umuntu agenda mu modoka, ngewe n'aya moto Ariko nayabuze. kama utaraba inzazame wari Iyo mwiza. mbonye moto n'aya moto nayabuze, umuntu ari kugenda muri Benz kandi Utara kandi wari uyifite. Ari nyifite, ugira akantu k'agatorongo. Ariko ubundi amafaranga hari ubwo bigeze baguteza cyamunara? Ntawanyibye. Yera ubuntu ubuntu butagira gahunda. Wayatanze ku mipuri gusa. Ariko ufite abana bangahe kama? Inzazame yawe. Wasohotse wahabonye se muri kabiri wahabonye? Mubwira ko ari Nta mutima abasomezi ubona w'inzobe. gusohoka. Sohoka hanze w'inzobe. Niko kabananga afite abana 12 ubundi buriya. Wewe ukuntu amafaranga yashize. Ariko kamana Natangiye icyenda ubundi abo gatatu. abana baba bavuga ngo 12 ntabwo baba babagerekera abandi baturanyi babaga muturanye. Oya, wenda ibyo by'aba Ese bana. ushaka ko kabananga yarereye Oya, abaturanyi? Oya, ashaka kuba yararereye n'abandi baturanyi. Ariko buriya ngo umwana wese uba ugomba kumufata nk'uwawe. Warereye abandi baturanyi. Wenda icyo wavuga Ntabwo. Icyo wavuga wewe uba wicaye nawe ngaho nta kibazo, cyangwa uba wumva ibyo tuvuga. Warereye n'abandi baturanyi. Ni ukuvuga ngo Ntabwo abana abana 32. Nk'abari abana 11 mfite, ushobora gusanga harimo nk'abandi batanu banjye. Bane ni bake. Bane burya abana bose Uvuze 11 hari igihe gusa? baba atari abawe. Kandi ufise ugenda ukuraho umwe umunsi ku munsi. Ni 11. Oya, 11 azasigaza cyane. hashiduka asigaranye batanu. Ni abahungu batandatu, ni abahungu batanu n'abakobwa batandatu. Nari mvuze 30 nabone mwitanira na Sarongo. Abo mvuga nabo nemeranye twabanye mu rugo. Ab'imihanda ntabwo bibuka. Mu mpande burya haba harimo n'abandi. Bavuga ku gihuru, bavuga ku gihuru wazazamiwe, abo ku gihuru ntabwo bibuka. Wakariraga ku gihuru se kagira inkuru? Yaza se. Eh? Ntabwo. Ase mama, pareka nkubaze, ubu ngubu nko mu myaka ugize, Umuntu wariraga sibyo? Serena, nkarira muri Sky, nkarira yo urwego ntabwo rwo kujya mu bihuru rwari rurimo. Yajya mu gihuru niyo ari guhomba abakiyafite. Yes, boss. Uriya mu boss nawe twarabanye. Wasaba ugiye kuvuga ngo bagurira modoka mwari kumwe. Barabanye se hamwe? Twarabanye, mubaze bose. Hamwe muri ya parito. Uretse guhaguruka muri Usize kamera. utya se? Usize utya koko? Ugiye None se mubwira nomero wagize za se gahunda telefone. kuri kontwari tubiri? None se nomero zifite se? Yego. Mbwira uwo mwana kuri kontwari awa. Bakire mwabanye bagenda bagutamo abana. Yitwa Ndayisenga, twarabanye. Mubwire ngo tubiri bose anguriye. Mubwire yishyure, mubwire. Abakire mwabanye barimo baranagutamo ndahanicaye. Niko mama bapa Karameli. warumbwiye ko ku gihuru. Umva ukuntu Mubwire ko ari Skol. Umva ukuntu nkwita Ako- karameri. Akunitaba neza. Wereka umuntu kwitaba karame ryari koko, wa munyamakuru we w'igihuha? Ni Wereka umuntu ibihumyo. kwitaba ngo karame igihe? Ni ibihomori by'ino minsi byose. Ubu rero ko kwitaba karame ryari koko? Ariko abadufana murakoze, yego. Aya n'amayoga narayeretse kuyanywa ku manywa. Abafana bigaragaje. Ibiganiro byiza bitarimo inzoga. Oya. Ni ukuvuga ngo nzajya nywa. Aba yambaye nk'amagenge wana. Kabananga nyamara baragucurikira ijoro. Bagiye guteza ibisambo. Umupira ari muri MTN. Baba Furawe yagarutse, Kabananga. Oya, ntaribe habaye inote ntabwo wabura ibiceri we, by the way. Oya, nta meyo y'uburi kote. Nta meyo muri kote, mujye mureka Kabananga yambare neza. Oya, ko turi abasirimu twebwe kandi. Waba ugiye kujya kuri pisine, urambura ibiguru. Igarike ndebe, igarike ndebe. Ariko nanda ni amahoro. Ako wajya umukoraho ubanze wumve. Nanda ni amahoro Jya bukama. umukoraho ubanze wumve, mama bapa. Iyi nda ni Jya amahoro. umukoraho ubanze wumve. Amafaranga arongera aragaruka sha. Hari umuntu ukubwiye amafaranga yaragarutse ngo wambaye neza. Aragarutse. Ariko Reka amafaranga Se mama bapa, jya ukabakaba wumve. Ndankizi. Amafaranga ni mayindi. Ndatuma ngera hepfo mana bakanyijyanira rimwe avuga ngo namufashe ku ngufu. Ari akantu kavuga ngo kiriya cy'urudasha. Oya se abana. Wari unkumbuye. Ngo kiriya cy'urudasha. Umukobwa kiriya kiruda wakibonye ngiki? Ngiki kiruta ngo n'umusuhuzi. Oya, buretse kwinjira niko. Inda ya Kambananga uba wayibonye. Iki kintu ni uruda koko, uruda rwakoze akazi. Ari n'iya Nyamabondo n'iya Dimbati n'inzungu n'iki. Inda y'inzungu, mama bapa. Inda y'inzungu ze zose ntizirya ibyatsi. Ariko reba iya Nyamabondo, urebe n'iya Dimbati, urebe n'iyandi. Iya nyama Urebe oya. n'iya Fisi Nyamunini. Inda uretse Ya Fisi Nyamunini uyirebe. Inda ya Nyamabondo aturanye n'ingagi ye n'iy'ingagi. Iyawe ni iya ruzungu. Ngayivugire ngo mena. Ngayivugire ngo mena. Ndakugurira agacupa. Urakaze cyane, ndagatsindiye wa kintu, ni ukuri yanuzure nasobanuye ibyayo. Dusuje rero ba Nana, dusuje ba Jide, abadiaspora bose, ba Pazo Portugal, ba Pazo Reka nkubwire. Dubai, dusuje ba Nana, dusuje Impamvu ba ducuje Nana. Nana. Dore impamvu ducuje Nana: umuntu wagaburiye Nyamabondo akamuhaza, sibyo, akamugurira intebe zo muri Zakayoza, akamukodesha. Amafaranga yo kujya kurongora. Akamuha n'amafaranga ngo yo kurongora nani. Imana iguhe umugisha, nanjye nunyibuka uzandemere. Ariko Nana, ngewe ntabwo uri kunyibuka, dore nta telefone mfiteho. Kandi ngo waragwaye telefone. Oh, telefone se itarangeraho, irangeraho. Ese si usigaye ngo uri n'umukozi we? Ariko Nana we yakoresha. Usigaye ngo uri n'umukozi we. Nana ni ukuvuga ngo yaguhemereye ikintu, ujya kubona ejo ukabona kikugezeho. Ariko n'ibyuma yemereye Nyamabondo byarabimugezeho mu gitondo. Karamesha. Komera ja. Amafaranga ngo yagarutse. Kutanya amavide y'abandi, kutanya amavide y'abandi, wowe kiro. Kabananga Isaka, Isaka Kabananga, muri wa mbere mu Rwanda. Utanya amavide y'abandi, wewe ba mavide. Tom y'umupira. Wibye amavide wewe. Wa mugabo umuvuze nabi tufisi twarwana, gerageza umuvuge neza. Barifunze, ngaho Acakisha ukuntu yamuvuga neza. Aya ni amazi, aya ni amazi. Amazi arakwica. We ararohamye aho. Amazi arakwica. Kamana, urarohamye. Bayamwandikiye uno munsi. Urarohamye, hata namaraga yazanye amabondo manini bikanshobera. Yabaye inka. Ese Ubaye nka amazi Kamana. menshi Kabana, ase Kabana, inda yawe ubundi irimo abantu bagiye bavuga ngo usanga ngo inkoko ngo iki, ibyo byose birimo? Oya, ubu ngubu Nyagasani yangiriye neza. Yari ifumbire nyinshi. Ku wa mbere, kire yanjye njya ku wa mbere, sigaye narapanze gahunda y'icyumweru. Y'icyumweru, dore gahunda yawe y'icyumweru uko ipanze. Irimo umuceri. Inkoko irimo Ku wa umuceri. kabiri nkarya inkoko irimo ifi. Ku wa Kandi gatatu Nyamabondo yavuze ngo urye we. Ku wa gatatu nkarya. Nyamabondo yavuze ngo urye we. Ya, ni ugutwika. Urumva? Bya bindi by'abayovi bya byo gutwika. Yaravuze ngo urye we, ngo yakugaburiye isombe. Iwe nahajya nk'umuntu inshuti yanjye nkarya cyangwa akazi wanjye Abagabo akarya. bo rero basigaye Banza maze ku wa barabaye gatatu. ba magambo. Ku wa gatatu nkarya ikinono kirimo isombe. Ikinono kirimo isombe. Ku wa kane Rekera twumvishe. Nkarya ubugari n'isambaza. Twihere gahunda. Ku wa gatanu nkarya imbuto zonyine gusa. Kwa Nyamabondo Ku wa uryoha gihe gatanu, ki? Ku wa gatandatu njya imbuto nkahita njya mu Kwa nzove, Nyamabondo uryoha ryari nyine, ko mu ari byo myitozo mubaza? navayo nkajya mu gasawuna. Ku wa gatandatu nkatangira ikintu bita akabyeri, nkagasoza ku Shimira cyumweru. Imana. Aya ni amazi. Eh. Nkagasoza ku cyumweru. Baguhaye byeri nyamabo? Oya, ntabwo ndatangira kunywa byeri. Ah, nari nyikuguriye. Oya, ntabwo ndatangira kunywa byeri. Nk'umuntu warengwa ku mafara yawe. Hasi natangira kunywa byeri. Nk'umuntu warengwa ku mafara yawe. Uracyafite nagiye akazi? gutamo byeri. Byeri turayinywa nyuma y'amasaha 2. Usigaye uyinywa nyuma y'ikiganiro. Ase mama w'abapa. Cyane ziragabura koko. Babarira Utangiye kuzana umbwire. ubwenge. Babarira umbwire, Kabananga mumaze imyaka ingahe muziranye? Kamananga nzazame. Sha tumaze igihe. Kamananga tumaze igihe tuze, numva bavuga ngo ni umukomisiyoneri w'amamodoka. Avuga uburyo aba umusitari, njye byaranyobeye. Ibyo bintu bakubeshyera nibyo. Wa mugabo we ko nagiye, wa mudamu we ko nagiye mu bukomisiyoneri, ariko amafaranga yashize ari gushaka Eh. icyo kurya. Ariko nubwo waba ugiyemo, agiye muri byo, uzi kugurisha imodoka ni uko uba uyizi, aho kugira ngo ugurishe ibyondo by'abandi. Uretse ko ntagurisha n'imodoka zoroshye, ngurisha imodoka zihenze, V8 ya miliyoni 140 se kugira ngo uzabone uyigura, si ubuziranye n'abakiriya. Ubuziranye n'abakire rwose, byari ya byaravuga. miliyoni 120. Iyi ni nzazame nziza, ibyo bintu nabivuze. Yesu, njya acuruza utu tumodoka dukeya twa miliyoni 7, 8. Ncuruza imodoka nkayikuraho komisiyo ya miliyoni 5, nkayarya umwaka wose. Byibuze hariyo uheruka? Sana nawe wamenye kuyabara. Iyo komisiyo hariyo uheruka? Oya, yiruka afite telefone. Kabana Ntaheruka rwose uheruka mubeshye. gukora nko kuri miliyoni ryari byibuze? Ese wanza zambaye umunyamakuru ko aribwo nyiva muri gereza, aribwo nyiva Mageragere. Kandi uvuga kuri usigaye uri umukomisiyoneri w'imari zihenze. Ibyo nibyo nkora. Umuntu bafunze ko ari nuza, nawe baragufunze. Badimbati bose twari kumwe, njye nari nashwanye n'umugore we wanjye, sinavuga ngo n'ikindi. Nateye akavuyo umugore we wanjye, umugore ashaka Ugiye undi mugabo. kumukubita se? Ubwo babyitaga nyine ngo gutera urwo ku rundi. Eh, umugore yashatse undi mugabo, ujya kumukurayo. Ubwo ari cyo cyakumaze ubwoba koko. Ngo ni kandi bari si Jean Paul, si uriya mugore Jean Paul afite, si uwanjye. Eh, Jean Paul uriya w'icyamamare. Uriya ukina ari inuza. Eh, Ngo afite ngo kampani ngo zihuha zigira gute? Eh. Ese Jean Paul wamuyobewe Ndamuzi ariko. Mu rugo. Ndamuzi. Nese Ahubwo uriya mugore afite si uwanjye. Ndabyumva, ndabizi. Ahubwo ngewe nibwo nzi ko ari wawe, sinzi uburyo wafashe umwanya ugakubitamo ipantaro, Nagiye hariya. ugakubitamo Akajya gutera urugo ujya rw'abandi. guteza ingaru. Ahavuye akabara twagwaniye inkundura muri kariya kazu ko hejuru ngo ni akabari. Ubwo Ariko Kabana, umugore wawe na n'ubu ngubu ngo ujye umutekerezaho ukumva biranze. Agahita ajya gutera urugo rw'abandi. Ari mwiza. Nuko nari narasazamye mu buyoga, akabona nta gahunda afite. Abandi bakobwa baramwanura. Yamwanuye gute se ko yagiye amubeshya ngo bagiye gukina amafilime? Bararukubakiye. Akajya bavuga ngo bagiye kumujyana gushotinga. Umugore wawe nawe yashaka kwibera umusitari. Ko byarangiye atabaye n'igice cy'umusitari, ubu ntirirwa yitekeye mu rugo. Ariko afite Yirirwa umugabo. atekeye abana. Afite umugabo, wowe niba ukibasha Yirirwa atekeye kumurongora. abana. We yashatse kujya kuri social media ngo abe umusitari, akine amafilime nka ba Kanyombya, nka bande. Aribyo uriya Nanjye mvugemo. aribyo mama wa Pape n'uriya mugabo yamubeshye, nawe waramubonye mujya gukinana. Uye. Yakinyeho nka kabiri gusa, uriya mudamu wa Jean Paul nyine abona biranze. Ntabwo Yabonye byanze, bahita bamunaga mu rugo. Bati gumira aha ngaha witurize. Aritekera, akareba agateleviziyo akarya, ariko twe nta tubone ku ma YouTube tugutwika, amaze gukora ibiganiro bigera kuri miliyoni. Ariko mwifurize nawe bigera kuri miliyoni. Mwifurize nawe gutwika ariko. Amaze imyaka 5 atekera abana, ubwo urumva yakongera kuba umusitari? Ntabwo yaba Ariko umusitari. afite umugabo. Hano umugabo we nawe mbonye atakiri umusitari. None byarangiye Hari filime ubabanye ubona umusitari. Kama nawe uzanamo akashaza burya. Hari filime ubona gikina. Nawe uburyo ugira ishaza, nawe arakina, kandi none se abana ntiharimo abawe abari gutekera? Namushimiye, nicyo kivuga ko nzana ejo bundi navuze- Maze wagize amahirwe, abandi bagabo bari kukurerera. Ejo bundi navuze ko Ahubwo nzamuha uri inka. umunyamahirwe. Wanjye navuze ko nzamuha inka. Undi mugabo ari kukurerera. Natangaje ko bazamuha inka. nzamuha inka Umuntu itarenze ukurerera. 500,000, abana bajya Ese inka banywa amata. 500,000 iracyaba, Kabana? Iyo nka ntiyavamo amata. Ko wambwiye Ni ko azamugurira buriya. utazajyana Basi muri mumbwire inka amvirope ari nziza inka igeze ku uzaba. mafaranga- inka nziza igeze ku Ni ihene mafaranga. uzamugurira. 750, 800 gutya. Nabitangarije na Fisika mu Gasyata ejo bundi, abantu bakoma amashyi. Narababwiye ni njyewe narabavumbye igihe kinini, mbemera ihene irimo umuceri, ariko hari umuntu nateje akavuyo, umuteramane, kandi ari kundirira abana, ari umwana w'imyaka Urumva 8, abo mugabo akandera w'imyaka ariko 5. Jean Paul wubahwe. Yamaze gutekereza neza, Jean amaze Paul ni ukuri, gutekereza Imana neza imuhe ko, umugisha. akora, Imana umugisha wenda ndamusabiye. Tangiye kumva agaciro agukorera. Gushakira inka abana bazajya banywa amata, kubera ko ni umuntu Arera abana atabyaye. Sinzongera no kumuvuga nabi rwose. Ndagushuje we, uri umwegisi wanjye. Mama Joshua, ndagushuje. Ubu nawe ufite umu ex. Ubwenge bwagarutse ku murongo, buri kurudinga neza, bumeze neza. Ushimiye umugabo ari kukurerera. Ngazamuha inka. Ushimiye umugabo ari Mama papa kukurerera. urabivugaho iki? Ikiraro mbivugaho Icyo kamananga gitekerezo koko cyiza. uza, ariko nijye mbikwibukije. Tuzajyana. Kandi iranga ntabwo ari amafaranga. Oya. Tuzafata inka barakora poroviya nziza y'inzungu, cyangwa tujye mu Kuzafata rwuri. iyo bari kubaga se? Cyangwa tuzajya mu rwuri. Mbega Yo mu wowe. giturage, tugende dufate Wafashe irigisi. inka yo mu rwuri. Dufate Ntufate irigisi, iyo ibasi. inka tuyishyiremo y'inzungu. Ndakeka ko afite ahantu yakororera, ahantu yakoze Inka yo muri mvura, Afurika. afite ahantu yakororera, yayororera. Intari inyuma yayihororera. Ariko Bose warabivuga bajye ko uzayimuha, cyangwa ubivugira imbere ya kamera gusa? Ntabwo ari ubwa mbere mbivuze. Kuri kamera ariko? Njye nabivugiye no mu gasyata imbere y'abagabo. Wazabimwibwiriye se? Yawe ngo ntabwo aba ashaka kubona nanjye. Barambwiye ngo duhure, ngo twiyunge, aravuga ngo nahura n'iki, ngo iyo mbwa Mwiyunga se yakugize ate? Iyo mbwa y'umusinzi ngo Kubonamo inzaza. Muri yunga wanzazamo Ngo yakugize gute? Ngo iyo mbwa y'umusinzi ngo sinakwicarana. Sinzi, wambara sandari se akagenda bibaho. Bagufatamo ako wambaye udusandari twiza ubundi. Ko nta twiza byo. Bakwerekanye ubu ngubu, baguhereye hasi ngo barebe. Sinzi nimba yahereye hasi. Yaguhereye hasi ngo arebe. Kamana, izi sandari waziguza angahe? Kabana wambaye amafaranga ngaho ubu ngubu. Biterwa n'iby'agaciro. Nk'ubu aha ngaha hejuru ni MTN. MTN hari icyo mbona Yagufashije. nzayikuraho cyangwa ifashe. Uri kuyamamariza noneho? Ndi kuyamamariza, ariko iyo mbona Wavuze ko hari wabuze undi wambara. Iyo nabonye nagiye mu bitaro hariya. Wavuze ko hari wabuze undi wambara iyi, ko bayitangira ubuntu. None se, Iyi myenda bayitangira ubuntu we. Ubwo nabonetse i Musanze, mboneka i Gicumbi, Wambaye uyu nguyu. Rusizi, Z'Inyagatare. tugiye Nyagatare ejo bundi Wambaye uyu. Turajya. None se ugomba kuba wambaye ibi birango bya hano? Nta wundi mwenda ufite, kamaranga, ndabizi ejo bundi ngo Ariko dusuhuje manager wacu B1 Gym. B1 Gym turabashuhuje rero, B1 Gym turabashuhuje. Ariko se ngiye gusuhuza n'inzoga? Ariko Nta company. Wamubonye boss ko utamushuje se? Niwe B1 bitch se? Dusuhuje databuja. Niwe B1 Dusuhuje bitch. databuja Great Hotel bavukiye he? Umugabo niwe Great Hotel ra. Dutunze nibwo nyine. Mpaye nka tatu arimo nk'abantu uri umubosi burya uzi imyaka yose ngenda ntabwo nari muzi. Ntabwo wari umuzi. Wapi. Nange urabona ko aziranye n'ababosi mama, aziranye n'ababosi. Reka, kamara ngo yabaye mu mujyi kera, sibyo? Nubwo yashatse nabi, yashatse nabi Se mama bapa. Yashatse nabi Ejo agakubitwa bundi n'inkuba. Ejo bundi, reka mubaze mama bapa, ejo bundi ngize gutya nkubonye ku Gisenyi sha. Ku Gisenyi. Kandi ngo ibyahabereye muri iriya minsi nawe Hariya nakubonye se. mu maso. Hariya hari ibintu byinshi byagombaga gucuruzwa byahaheze we. Urumva? Hari ibintu byinshi byagombaga kuhacuruzwa byahaheze. Byaheze. None? Ibintu byagombaga gucuruzwa. Byagombaga gucuruzwa, imari zari zahaheze Oya. kandi zikeneye kurangurwa natwe, nanjye na Kamananga nawe n'umudamu hari nyine. Imari niwe zibari kuzirangura. Hari imari nyinshi cyane. Hari Prudence zari zaragumyemo mu bukarito, zaranze kuvamo. Urumva, Prudence imwe yaguraga inoti ya 2500. Prudence. Urumva? Ibinini biboneza urubyaro. Aho ushaka nta n'ibirimo muri farumasi, urumva? Kereka hari n'ingewe nduvuze ucura tuntara mu nda, wasanga nanayikuyeyo, kuko nagiye kubigura nsanga byashize kare. Barangati nasanze byarangiye. Wagize uko wigenza se? Ese ubwo urumva naviramo aho mwana? Ubona ndizazame njyewe? Mama wa pape abareba televiziyo yacu turimo, harya bayita ngo ukihira. Ntabwo ndizazame. Abareba Devara, abatuye ku isi mwese, ngiye kumena ibanga, ngiye kumena umucanga. Wamena umuceri, ntabwo ari Ngiye kumena umucanga. Inzazame y'umukecuru. Inzazame niso. Inzazame. Ntabwo ngiye ndizazame uzabaze. Yo nta n'uyihonga, ahubwo yihonga abasore. Twayigize. Yihonga abasore. Reka, nawe mfite amafaranga. Mama papa yishyura abasore. Barishyura. Yishyura ariko. Yishyura abapfumu. Waba yaruvugishije Oh, ukuri. yes. Ni ukuri kw'Imana. Ntabwo yampfubuye, n'uwanjye nashatse. We arishyura, ntabwo ari Ese ukuvuga mama ngo papa, Ese wagira umuntu ngo umuntu mwayamanye hariya, iki? umuntu nyine mwahuje urugwiro. Mwaturukanye inaha. Mwaturukanye inaha. Ni umugabo ufite umusitari waziritse amadirede w'imyaka 23. Se Uyu afite kubwo imyaka yavukiye. 58. Ngaho gira umunwa, munwa yarakurenze, nta muntu ndabwira imyaka yanjye we. Urumva ufite ngahe? Ushaka Aba kuyimenya papa se? urabona atari muri Mfite 27. amafaranga, ngomba kugura uwo nshaka. Sinakubwiye. Urumva? Urabona atabikwemereye. Nyine Ase mama ndabyemera papa. ko namushyizeho ibiceri byanjye. Umusore wishyura uba ameze utera. Abakubiye. Abakubita. Abakubita bikavuga wewe. Oya. Kubita bikavuga, ese uragira nanjye kubita bikavuga wewe. Abuje yose se? Kamana, ibyo bintu uvuze urabyumvishe? Eh. Zaragaragara sasa kamari kamana. Kabana, kabana. Kamana, nk'ubwe ngo usome wansoma. Ase kabana, kabana, iyo poromosiyo urayanze. Wisura ureba hirya wowe. Nanjye nzasamo nishyura ibiceri byanjye. Kabana bubanze ubuse Kabana uheruka no gusomana? Yego, wabaye nk'ubikora ukumva. None ejo bundi sinabomoye telefone bakayitwara? Ubwo ntabwo bayitwaye wagiye, ubwo barayishyuye, ngo ni amafaranga wari ufite yo kumwishyura, ibyo narabyo. Waramwishyuye se? Cyaheze. Menya nta kintu cyari kiriho. Bagiye mu guciringa ibiceri. Uretse bari bamuhaye angahe umuntu abomoye? Yamuhaye 20. Ariko nta n'ifiteho 5 byose. Noneho bagiye gukanda akanyenyeri, umukobwa abona nta mafaranga ariho. Ese amugira gutya, nkomeza hano ngo ntabwo ari twe ari mwe twaje kuruhira imihanda we. Ahita yimushikuza ngo ntabwo ari mwebwe twaje kuruhira imihanda, ngo mpereza hano. Kamaranga aravuga we. ngo n'ubundi si bwo ngihomba ajyana. Ngo ngwiki, gasubiremo ako kantu twumve, gasubiremo ako kantu twumve. Ntabwo se wakumvishe? Ntabwo nkumvise neza. Abakumvishe bakumvishe. Oya sha mwana, Oya. Gasubiremo. Mwana, byumvikanye. Ngo ntabwo Ntabwo aribwo tugihomba ajyana. Umukobwa agira amugira ngo yageze hirya ahita amutunga igitoki. Bwabaranga rwose ikintu namukunda, yahise amanika amaboko. Ntabwo aribwo tugihomba ajyana. Nahombye umugore, mpomba imodoka, mpomba isambu, ikintu asigaranye ni igihugu gusa. Amara ikintu utarahomba ni igihugu, ibindi byose. Ibitekerezo se? Ibitekerezo se byo saba bifite aricyo gishoro ngo cya mbere asigaye. Rayon Sport inyemera atari uko mfite. Agira ngo nawe ubyivugire kubera ko singutekereretse. Ese ndari kuvuga ibitekerezo byawe mbifitemo? Inyemera nta bitekerezo mfite. Rayon Sport kwemera Ase Rayon Sport Nyine. n'igitekerezo ari watangamo byibuze ngo kigire umumaro. Ninde wazanye bari abasaza se? Bazi. Bari abasaza. Match yacu isigaye yiteje abasaza, niyo bari badutwaye ibikombe bingana kuri hari nk'abasaza nkawe. Tugiye gushyiraho komite nshyashya y'abantu bakiri bato. None se uri abasaza kuvuga ngo nibo bazanye se. barabasaza, muzabe bakuru mugire abantu Aho inama. Kabana urakonje. Ariko ibintu ntabwo arasinda. Urakonje. Ni ukumunywesha intuza, ni ukumunywesha amazi muri pisine hariya kugira ngo Kabana, uko ugiye ahembuke. koga ntabwo ugwa muri Urumva? pisine. Kamana, ubwo rero niba warahombye rwose warahombye, ariko uzahomboka, nta buzima butagaruka. Ikintu kitagaruka ni piyesi y'umuntu, ariko nk'ubu uvuyeho rino josi ntabwo babona irindi ngo bagutereho. Uvuyeho uno munwa niyo bawushyireho ntabwo bavuga uko wavugaga, ariko wumve ko nta kibazo. Ya, ubwo rero se kutadusezera mwana? Kutadusezera. Mushaka gusezera abantu bacu? Ntabwo tuba dushaka kuvuga ibintu byinshi. Niko. Oya. 50. Oya. Oya nawe. Bavandimwe rero ba YouTube ibya Ubwo muri uwo mwanya dusenge ya Radiyo Rwanda ya Barigani Rugaju. Kuvuga ikigo ya Rigani Rugaju niyo manager wanjye, agakurikiraho Kabaka iyo Amanaginga he? YouTube ni umunyamakuru witwa Rigani Rugaju, numuzi se? Ye, ndamuzi gusa nakumenya nkamuyoberwa. Yabaye coach wa Gorilla rero bamuhaye. Ntabwo nakumenya we ngo nawe ngo muyoberwe. Bamuhaye na coach. Ase wowe ntiwajya kwifanira Gorilla, wakigire kwa Haji? Gorilla twayishyize Akabanza wayo. Gorilla twayishyize muri pépinière yacu nk'uko APR ifite Intare na Marine. Oya, Marine Natwe ni ukwayo. ubu nabo natwe rero Gorilla? iyo tutazaba turi kuri Rayon Sport tuzaba tujya gufana Gorilla. Ariko Kamana, reka nkubaze. Kuko Nka buriya ubundi nubwo Kamana. hariya afite Gorilla, Reba. iyo tumwatse inkunga arayiduha. Yego. Kamana, reba ibitego byo, reba ukuntu twatsinzwe bakadutwara biriya bikombe. Uyu mwaka tutangiye nibongera kudukora biriya bintu, uzishyira mu kahe gatebo cyangwa akahe gafuka? Ninjye uzayiyobora, nzayiyoboza inkoni y'icyuma. None se bo si ibitekerezo bazana? Ntabwo nta mafaranga bashyira. Nutayiyoboza icyo, nutayiyoboza inkoni y'icyuma. Nkaka inkunga Bralirwa, nkaka inkunga MTN, abakinnyi nkabashakira umutoza mwiza uw'abazamu n'umukuru, nkagira abanyamyumvire myiza batugira inama. Oya, nuko Wagira ngo ni ugushaka abanyamyumvire mizima. Imyumvire mizima. Noneho Kamana Neza. Kanyamagabo Mohamed ko yavuze ngo n'uyu Tadeyo noneho Oya, Kanyamugabo Mohamed tujye tumena umucanga. Yavugiye kuri YouTube aravuga ati: "Imana yo mu ijuru, ndi umusilamu." Wagiye mu izamu. Ndarahiye. Wazagiye mu izamu. Ndarahiye, avuga ngo auzubilayi, avuga iduwa, aravuga ati Subiramo ngo auzubillahi. Auzubilayi auzubilayi minashaitani rajim. Ntabyaze ngo Bismillahi rahmani rahim, maliki yaumidini yaka nabudu yaka nastahim. Ukabuvuza Icyarabu. Ukabuvuza Icyarabu. Ala. Gailili maghzubi allahim. Urakoze, urakoze. Ni ukuvuga ngo Basobanurire. sinshobora kuvuga iyo duwa nanyweye inzoga, ariko kuko nanywe inzoga ndayivuze. Rayon Sport ifitiye amafaranga Kanyabugabo. Nagiye kumureba anyereka sheki bamuhaye. Hari n'andi mafaranga ku ruhande yabahaye y'inkunga, yo ntabwo ayabara, ariko. Dufite ideni rya Kanyabugabo, dufite ideni rya Keve Muhire. Ntagiye no kuvuga amadeni turimo n'ubundi bayakeka. Dufite ideni rya Keve Muhire. Waba yishyuye muri ayo ufite? Kandi Wowe Keve Muhire ngo yari umwana w'ikipe. Iby'umwana w'ikipe ntabwo Bishyure bivuga muri ayo. Abishyura umugore se, abishyure n'umwana. Tujye dukorera siporo, nibyo bariganije bashobora bavuga mu gitondo. Dutere inkunga rero. Ni ugutera inkunga. Ase ubu wakanze akanyenyeri. Akanyenyeri 8000, buri muntu uko yifite. Ntibakandira akanyenyeri rero siporo twishyure iyo nabona twari kugurisha biriya bikombe twarase tukishyura. Twarase igikombe habura imikino ibiri, uwa Bugesera n'indi ya Nuza yari yamanutse yitwa Oya, gute? yarumvikanye. Rutsiro. Oya, yari yamanutse. Yarumvikanye byorohewe kongera Ni kugira ukuvuga Nta nubwo ubyibuka. batagufunga n'abandi baracyariyo. Ni ukuvuga ngo twabuze igikombe N'abandi tutabyumva neza. baracyariyo. Reka rero dusuhuze abafana ba APR Tofi. Ata murakoze cyane abantu twarimo tuganira. Twagushuje abanyamupira muri APR, turasuhuje, dushuje komite ya Siporo. Tugire ukuri tugure abakinnyi bacu Tugende dufite. w'abareyo. Ubu noneho ubu tuvugana rero, bavandimwe, tuyigende w'abareyo. Ciao ciao. Murakoze cyane. Tugiye w'abareyo twebwe. Ibiganiro byacu ni akagaruka ahangaha kuri Devare TV.